Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda, Yesu, Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda, Yesu wanjye, Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda, wangiriye neza Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda, uri umunyamaboko Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda, urashoboye Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda, ndagukunda, ndagukunda Yesu, ndagukunda Yesu, ndagukunda Yesu mwami, ndagukunda Yesu, Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda, warambabariye Yesu ndagukunda, oh Yesu ndagukunda, ndagukunda Yesu, Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda, ndagukunda we mwami w'amahoro, ndagukunda niwe wankunze mbere. Iki gitondo nzindutse nkubwira ngo Yesu ndagukunda, iki gitondo mbyutse nkubwira ngo Yesu ndagukunda, ndagukunda nanjye, nawe warankunze, nanjye ndagukunda Yesu ubyumve, ubimenye Yesu ndagukunda, ubimenye Yesu uri inshuti yanjye, Yesu, Yesu ntago wankunze urukundo gusa ngo unkunde, nanjye iki gitondo Yesu ndagukunda, ndagukunda umutima wanjye wuzuyemo ibineza neza, ndagukunda mbyukanye iguseka, ndagukunda kubera ko wambabariye ibyaha, yo nibutse ko wankuye mu byaha, yo nibutse ko wangiriye neza, yo nibutse ko wantaruye, njyewe wari kure kuri iyo ngiyo, ndagukunda Yesu, ndagukunda Yesu, niwe wankunze mbere, ndagukunda Yesu, ndagukunda, ndagukunda, ndagukunda Yesu, ndagukunda kukumenya n'iby'igiciro, kukumenya ni byiza, kukumenya harimo urukundo rwinshi, kukumenya harimo inshuti, kukumenya harimo imiryango, kukumenya uratwikundira, oh haleluya, haleluya, mu mwuka no mu mubiri ukatwitaho, ukadufata amaboko, ukadusindagiza, ukatwihanganira, ukatugirira neza Yesu we, nanjye ndagukunda, iki gitondo nanjye ndagukunda Yesu, ndabikubwiye Yesu, umutima wanjye wumva unejejwe n'Imana mu bugingo bwanjye, umutima wanjye wumva wuzuye gushima, umutima wanjye wumva wuzuye ibineza neza kubera urukundo nkunda, nanjye rero ndagukunda Yesu, ndagukunda mwami w'abantu, haleluya, uri inshuti nziza, uri inshuti yanjye Yesu, ushimwe ko ari wowe wankunze mbere. Hari abadukunze baratubeshya, abandi batubwira ko badukunda atari byo, ariko umunwa gusa, abandi batubwira ko badukunda kubera inyungu z'ibyo batubonagaho, izo nyungu zishize baragenda, ariko wowe urankunda nyine, ntago n'ibyo wamaye bishize ugenda, nta nubwo nkundira ibyo nari mfite, kuko n'ubundi muri wowe ntacyo nari mfite, nta n'icyo nari cyo, yego, ariko wowe umpindura kizima, aho ngumenyeye ungirira neza, umpa amahoro ku buntu, uramfira, warampfiriye ku buntu, urwo ni urukundo, haleluya, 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 ndagushimiye Yesu, wumve ko ngushimiye
kubw'urukundo wankunze, ariko kandi nanjye ndagukunda Yesu. Amen. Komera Yesu amashyi. Uyu munsi ubwire Yesu ko umukunda. Uyu munsi Yesu nawe arakurindiriye, yaragukunze, ntacyo atakoze ngo abikwereke, ariko mwaramutse y'uyu munsi ni bwira Yesu nawe ko umukunda. Ariko ubimubwira ari byo, ntumubeshye, ubimubwire bikuvuye ku mutima. Niba uzi ko bitavuye ku mutima, ntubimubwire. Yewe ndabimubwiye Yesu ndagukunda kandi bimvuye ku mutima, kandi numva nejejwe n'urukundo dukundana, kuko ndi umugabo wo kuguhamya. Nzanaguhamya kubera ko urukundo rwawe ndarwumva, kubera ko urukundo rwawe waruduhundagajeho. Haleluya, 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 amen. Yesu rero tumukunde cyane, niko n'umuririmbyi yaririmbye ngo Yesu tumukunde cyane. Yaradukunze, nawe arindiriye ko hari icyo tuvuga. Uzi gukunda umuntu ukamukunda, ugakora, ukagira gute, ukamwereka, ukamuhakeya, ariko ukazarindira ko hari n'akajambo kamuvuma kugira ngo ndagukunda, ugaheba, birababaza. Rero Yesu uyu munsi nawe umubwire ikikuri ku mutima, umubwire iby'urukundo mufitanye, wongere usenge, uvuge ku rukundo rwe. Nuko duhagaze mu maraso ya Yesu yavuye mu rubavu, duhagaze mu mazi yavuye mu rubavu rwa Yesu. Amazi n'amaraso byavuye mu rubavu rwa Yesu, nibyo turi gukoresha, kandi tugasengesha umuriro wa Yesu, umuriro w'umwuka wera w'Imana. Imana ishimwe. Haleluya, amena. Abaheburayo 12:28 kugera kuri 29. Abaheburayo 12:28 kugera kuri 29. Haravuga ngo nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa, dukwiriye gukomezwa n'ubuntu bw'Imana, kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka, tuyubaha, tuyitinya, kuko Imana yacu ari umuriro ukongora. Amena. Ndasubiramo, nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa, dukwiriye gukomezwa n'ubuntu, kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka, tuyubaha, tuyitinya, kuko Imana yacu ari umuriro ukongora. Dukeneye umuriro w'Imana, dukeneye uyu muriro wa Yesu, dukeneye uyu muriro w'umwuka wera. Muri iki gihe gukorera Imana nk'uko ishaka birasaba kuzaba uri mu muriro. Ibikorwa byawe, uyu munsi turasengera amaboko yacu, amaboko niyakora, kuko uyu muriro w'Imana uzadushoboza gukora ibitunganye mu mwuka no mu mubiri. Amaboko yacu turayasengera kugira ngo tubashe gukora iby'Imana ishaka, kandi natwe ubwacu dukora ibintu bizima mu buzima bwacu, amaboko yacu agana ahantu hazima. Haleluya. Ngo nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa, nuvuga ngo ni ubwami bw'Imana bukomeye, ni ubwami bw'Imana burimo byose. Ibwami haba ibintu byose, haba ububasha, haba gutegeka, haba ibintu byose n'ibifatika birimo. Dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko dukorera Imana. Ubu buntu twabuherewe i Gologota, ubu buntu n'imbabazi biragendana. Twabiboneye i Gologota, amaraso ya Yesu yavuye mu rubavu n'amazi, kugira ngo tubone uko dukomeza gukorera Imana. Turasengera amaboko yacu akomeze gukorera Imana. Natwe kandi ubwo tukiri muri iyi si, ibikorwa byacu bikora ibintu bizima. Hari aho abantu baruhiye ubusa, barakora ariko ntihagire icyo babona, abandi bararuha. Oya, kuko Imana yacu ari umuriro ukongora ikintu cyose kitubuza gukorera Imana nk'uko ishaka, kandi no mu buzima bwacu bwa buri munsi idukureho ikintu cyose gituma ibikorwa byacu bipfapfana, ntibigende neza. Ibidukureho mu izina rya Yesu Kristo. Ibituvaneho, ituvaneho iyo myanda, ituvaneho iyo mikoshi, ituvaneho ibintu, ukunanizwa kose mu bikorwa byacu bya buri munsi.
ko hari igihe usanga umuntu yifuje gukorera Imana ariko uko nta by'ibifatika bihari ugasanga hamwe na hamwe arananiwe, ahandi ararushye, araruhijwe bitewe n'impamvu runaka, n'ibyuka biri hejuru ye bimurwanya, n'ibiriro bimutwika. Ariko dukeneye umuriro w'Imana umira indi miriro yose. Umuriro ukurwaho n'umwuka, ijambo rikurwaho n'ijambo. Icyo kintu tukimenye, ijambo rikurwaho n'ijambo, umwuka ukurwaho n'umwuka. Haleluya, Yesu ashimwe, Uwiteka ahabwe icyubahiro. Izina ry'Uwiteka ryamamare, Imana yacu isingizwe, Imana yacu yubahwe. Haleluya, Yesu turagushimiye. Uyu munsi tuzanye ibiganza byacu Mwami. Uyu munsi wowe uri umwami mwiza kandi w'ubuntu bwinshi. Amaboko yacu ngaya Mwami, amaboko yacu ngaya, kugira ngo agukorere Yesu, agukorera adatinya, agukorera adaterwa. Kandi turayasengeye mu buzima bwacu natwe Mwami, ibikorwa byacu turabizanye. Yesu, ibikorwa dukora, imirimo dukora, imirimo tugukorera, imirimo yacu bwite Mana, amaboko yacu ngaya turayasengeye mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu. Ndabyibuka nko ku kirwa cy'Imerita. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, Imerita wagiriye neza Pawulo. Igikururuka cyakururukaga ku biganza bye, agikunkumurira mu muriro, kandi nyuma yaho umukoresha iby'ubutwari akiza umugabo w'Imerita. Haleluya. Mwami Yesu turasenze kugira ngo ibintu byose byari byarafashe amaboko yacu, ibyakururukagaho, ibyagendagaho, ibyaturushaga, ibyatunanirizaga amaboko, kugira ngo tutagukorera, kugira ngo tudakora umurimo wawe mu gihe ngiki Mwami, kugira ngo imirimo yacu natwe mu buzima bwacu ipfapfane. Oya, umuriro w'Imana ujyemo uyu munsi. Twateka imirimo yacu yongera kuba mizima, twateka ibikorwa dukorera Imana bihagarara, bigahagarara, bigashinga imizi mu izina rya Yesu, mu butware bwawe n'ubushobozi bwawe. Umuriro w'Imana ugote ibikorwa dukora, umuriro w'Imana ugote imirimo yacu ya buri munsi, ubuzi bwacu bwa buri munsi, aho dukura imigisha. Umuriro w'Imana ugote ibyacu mu izina rya Yesu, bizinesi zacu. Umuriro w'Imana usohoremo icyari cyaraje gukururukiramo, icyari cyarakururukiye mu bikorwa dukorera Imana, icyari cyarakururukiye mu mabizinesi yacu, mu byacu, gisohokemo burundu. Twatuye umugisha Imana yacu ni umuriro ukongora. Umuriro w'Imana uduhesha ibyo dukeneye, umuriro w'Imana uduhesha imbaraga zo kuvuga ubutumwa bwiza, umuriro w'Imana uduheshe kuvuga, ijwi ryacu rivuga. Iki ni igihe tugomba kuvuga Yesu ari hafi kugaruka, kandi dukorere Uwiteka tumutinya, kandi akazi kacu tugakore twubaha Imana mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mwami, ubuntu bw'umunsi bufatane n'umuriro w'Imana utuma dukora ibyo tugomba gukora ku gihe, utuma tugomba gukorera Imana ku gihe, tuyubaha, tuyitinya, dukiranuka mu kazi kacu ka buri munsi. Amen. Akomera Yesu amashyi. Haleluya, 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 haleluya. Kugukorera Mana ni byiza, kugukorera Mana ni byiza, aye, kugukorera Mana ni byiza. Haleluya, kugukorera Mana ni byiza we, yego, kugukorera Mana ni byiza. Amen. Umunsi mwiza, mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom.